uzikoreriya jambo Knowless yavuze urishye ushize imbere Alex Muyoboke tarishobora niba mvuze Muyoboke bwo mvuze nabandi ko Muyoboke tuzi ka rumwe mu bantu bazi gutanga speech David bayingana azi gutanga speech urabyemera MC wa danje David bayingana muri sport MC wa do ririya jambo rero gutera Knowless yavuze bayingana umuzanye akagira imbere ya vi nta kintu yabona yamubwira uwitwa element bamugeje imbere ye nkaho yagize ikintu avuga ngo ninjye yarimye ngo food twa yarayirihego amakuru avuga yuko ubusabe bwa butera Knowless bwatumye n'abarimo platini abarimo kremakina music abarimo christopher abarimo tom close bose bagabirwa nkanaringabo kusanga ubagabiwe platini ubagabiwe kugiranye ngo divorce bayimwemye narabibabwiye mbabwira uburyo olivier yababwiye ngo kugira ngo mbahe divorce murangurira imodoka nshyashya ihagaze miliyoni 35 neme platini biba abanza kubyanga ariko biza kurangira bumvikanye ko hari amafaranga agomba kumuhereza bivuze ngo ibintu twari dutegereje byuko uwitwa platini na olivier bagomba gutandukana kandi bagatandukana nta kintu yatse platini byamashije guhinduka uwitwa platini agomba kugabana na olivier ijana ku ijana wabibonye ko umugabo witwa Lucky Nzeyimana ashobora kuba yirukanywe hari twitter yakoze ashimira umukandida wa rpf inkotanyi harangije haza umutipe aramutuka mutukamo n'ibitutsi birimo byanyo no guteranya hoko kubabyeyi uwitwa Lucky Nzeyimana nawe amusubizanya agahinda kenshi cyane nawe amubwira yuko ibyo avuga ndasoma iyo Lucky Nzeyimana yanditse ngo na nyoko arasatuye ari wowe Lucky Nzeyimana wamwirukana nidutera amabuye Lucky yakoze iriye kosa se ahubwo RBA iramutse yamwirukanye baba bakoze ikosa ntago wabatekereza Sadati yaje aravuga ngo urakoze cyane bro byari bikwiriye ko tuvuga imbwa mu mazina yazo ejo bundi Donald Trump yagiye kwiyamamaza barashugutwi ko ari kugiye ubu twe kwiyamamaza birangiye amahoro abantu bayo bavuga ati umwe Bishop Rugamba yataye miliyoni 11 yari yarezwe n'umugabo ntari buvuga amazina ye ariko arahari mu itangazamakuru gusubiye ko ntabwo ari ngombwa ariko inkuru ubu nonaha nabaha nuko witwa Bishop Rugamba yamaze gufungurwa yishyuye miliyoni 80 na nizo yaziraga erega bibiliya uzi kubivuga kirara cinzererezi batumye sacya kira ndabasuhuje yemwe mbaye n'ikaze nimwe tubana umunsi ku wundi turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/22/13/44 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe n'ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'abantu batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza iri ku rwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi karindwi 8/42/37 undi urugero rw'ibiro byawe mwe mbugana bwanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5/5 ni 3D TV Rwanda yeho nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Faxmani originally amwita camarade umeze fresh meze neza kabisa ndashima nawe meze neza meze neza cyane urashima ndashima cyane watoye do eh hano ikumwe ano do ikumwe cyaje gisibika kandi natoye neza kandi natoye neza usanze kuri set yitora cyane kabisa maze gutora neza nawe ndanotubwira uwo watoye nta nubwo ari ngombwa kubera yuko basohoye amabwiriza bavuga ko mu bijyanye n'amatora umuntu atagomba kuzana yambaye ibirango by'ishyaka runaka
gutora ni ibanga ryawe nibyo singumwa ngo ubishyire hanze icya mbere nuko uba wubahirije gahunda za leta byanga byakunda ukagera kuri site kare kandi ugatora kare rero twakanatora neza rero ugatora neza ugahitamo neza irega burya bishi ubundi gutora tuba tugomba guhitama abazaduhagararira nibyo ugomba rero gutorana ubushishozi ukavuga uti ese uyu muntu azangeza nibyo hari ndirimo je barimba ngaho ugejeje ukora mpana mbaye ngushimye hari ndirimo ugiramo waririmbamo hari ndirimo ugira waririmbamo uwicinda ndirimbo z'abandi pe sure ntirimbye ndirimbo yambonye muri iryo jwi iyo iyo nagari yambonye ni yatasi iyo ni yatasi tito ndirimbereza ugejeje ukora mana mbaye ngushimiye ndakwibutse ibyo wankoreye mwami mana mbaye ngushimiye wandokoye nari mfuye rubi nakwitura ikimurengezi wanzahuye nari mfuye rubi nakwitura ikimurengezi twarimbaga muri kare rubyiruko nuko bashutse yago ahita avuga ngo si squin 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 ibisi bitego ni squin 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 ndabwira kinze melodi ariko rero yago ariko rero yago yago yari umuhanga ibiganiro yakoraga kuri TV 10 abahanzi benshi hostingaga yaraba bakinga kumva ndetse yanabarusha twimuseka rero yagafita amaze kujya muri studio yabarushije urumva erega reka kwereka umukobwa umukobwa bari mugetisha umukobwa mwiza ugenda neza arakubita Mombasa Nairobi Mombasa Nairobi Mombasa Nairobi atekereza ko ndombwiye ko akigenda neza nundi bawe amureba ko agenda neza arenga iwaza arenga hata ni wacu umugore ugiye kugana ko umukobwa wamushinye kugenda neza aragenda arenga iwabo umwe nta muntu nguciriye ariko umuzi fresh wa meze neza ndashima imana brother asambaye neza kabisa asante man si bisanzwe se man honestly speaking bisanzwe brother izina ry'imana reka nkubwize ukuri ntago ngukunda sibyo ariko wambara neza pe asante nkunda ko wambara ya rega buriya bimwe mu bintu biba bigomba kuranga the facts abantu bazi imbere ya kamera na look kabisa ugomba gutegura bigendanye na nibyo ugiye kwambara nibyo ugiye kuha abanyarwanda nabo ugiye kubibwira ntawe wabugiye abantu tujye kubibwira ejo bundi natashye ubukwe kwa gatandatu mpura n'umumama yitwa nde harya naribagiwe afite kohereza n'icupa yampa amafaranga yitwa nde iyo ni iryo zina yireba iryo zina amusoma ngewe umumama mwiza yarambwiye ngo kamarade ngo love you so much ngo hagarara ndahagarara ngo noneho ngo ndagukunda yego ninjye yabwiye kakunda yego buretse gatoya ahubwo ngiye kwikira ndabivuga ukamade mu ndi biganiro byawe ngariko ngo special ngo nkunda Romeo yitwa Olivia irindi niyo nase ese mbwira ati mpa nimero za Romeo nanga kumuha nimero zanje namwira ndi fata Romeo ari wowe horereza ahita ashiraho arambwira ngo nguhamagare ndambwira nti oya niba yamugezeho niba message uyifite njyewe nzayimubwira turi kumwe niba hari abantu bakunda Romeo iyo nimero ya Romeo kari ngiyo hejuru hari nayibaruye nibaruye muri momo uje none se momo uze ko ikora ahubwo wo dirimiti no ntago nzi niba igikora wo dirimiti yanjye buri mu diaspora wese uri tayari ashyire kuri nimero yanjye ya Romeo ashyire amadorari atanu nareba ko igisona nimushaka mushyire amadorari icumi nareba ko igisona kandi ikiganza tuzakora ku wa kane uzambwira abantu bakwerereje wabaye fene musa ntaya masha the fuck nzajya mbatamo nzajya mbatamo kabisa urumva rero reka dusuze uriya mama buriya kamubwire ni umumama sha twaravuganye arambwira ngo ahuye na DC Clement nyamugogo aramuhagarika nshakumuhagarika nyine ngo amubwire ati nshakukoreza message kuri Romeo
nyine ubwo ntibyakunda ahitabona the faxi twarahuye kase kwa gatandatu ndamubwira ngiye amafaranga wiyanyoherereza oya yoherereze Romeo uko ni usha numbwiye ko ushaka kugira rega tugomba gusupportinga na dore ikintu cyabayeho rero muri industry sije dufite ikintu kitwije inyori umuntu yatera imbere uri kumva n'urugero ukabona gahunda y'akazi nk'ubu nkabona gahunda ngomba kugwa akazi wenda ngomba kugahanga muhiri muhiri bagomba kumemba thanks akamwishura amezi abirwe ni miliyoni ahita amubwira ukwezi kwa mbere n'ukwanje muravuze rya gutumushyira muri mu majwi ya singombwa ntaga ari buzemo hari ikintu kitwa inda yaje muri industry aho umuntu abona abantu bakwiye kumu blessinga nka wa mukavarinze nka amazi imyaka myinshi muri industry yego muri industry ubwo muri showbiz nyarwanda wowe ubonye akazi urabizi yuko uri ingaragu uribana n'ubundi muri geto y'ibihumbi 80 cyangwa 70 umuvandimwe ugize imana yo kumurangira akazi afite umugore n'umwana babana yishura amashuri agira gute uragira ngo muhite mupfasura ngafate sengsa nafate sengsa ngo wamurangira akazi cyo n'ubugore gi bro niba nje wemuye n'umuntu ukunda Romeo ukunda Romeo yego hari ubutumwa nshaka kuguhanga mu mumpere ya ese ubungize ibyago sinya kugezeho nkuko yayampaye Fizoni mama nese mugira ni mama dore nimero ya Romeo yohereze arureza arambwa ngo yitwa Janvier ye ni Janvier sawa yego ngizi nitwa Janvier hey yamwoherereza arambwa ngo thank you ngo none se ngo nawe nzagurira ubutaho we nakibazo mfite fita amafaranga nubikora nta kibazo kandi nta kibazo pfa kumuvandimwe wabikoze kambibira kabanga kuri YouTube ritwa Janvier Romeo kuri mobile money twa nshimiye imana Janvier akubundi buri munyarwanda reka nsaye muri munyarwanda wese uri kura kino kiganiro none ahanga wabo nkunda faxman wabo ugiye kuntuka cyakumbuga neza kuko nababwiye ko nkunda ngewe comment imbi comment izintu kandi azikunda kuko zituma nzitaho buriya comment ivuga neza nabwo nzisoma ariko izimvuga nabi ndazisoma eh kuri iki mu bitutsi kuri iki mu bitutsi biratwigisha byose bibiri iravuga ngo bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza yes cyane bibi se Ibibi ni byiza duhore dushima. Bibiliya ntabwo yibeshye rero yishaka yari kuvuga ngo mu byiza gusa mujye mushima. Kuki yavuze ngo no mu bibi nuko ibibi bidusatiriza ibyiza byacu byejo hazaza. Neza gira umuntu uko nokuri. Rero meze neza weekend ari meze neza twatoye twatsinze tumeze neza. Tumwe nimba ya mu misirime. Twatoye twatsinze. Cyane kabisa. All right. Hari umuntu nakiriye nge ntangaza makuru ariko buryo cyane nyabaje nyirubwite hari umuntu nakiriye ambwira ko kamarade nyuma yo kuba yaragize ibazo bigiye bitanuka twagiye duhura nabyo yahukaniye igihe ko kwa mama we wasubiye mu mirambizo kwa mama kwenda iki kuba ngo uryamye yo mbwira ati mama yi narababagereka mama yi Mamai, ati nahuye n'urushako mamai. Mamai. Kuba bikimara kuba bya bindi. Wese ujya kwa mamai. Wabuze umujama nkamuhire ngagucumbikira iby'ibiri misi 10 ushaka yinzu. Mise mburu umujama usibye no kuba naburu umujama nabura amafaranga yo kwishyurira geto. Aho barahambuye. Zibukiranye ibyo bintu bireke waranabyemeye ibyo bintu bireke reka nkubwire impamvu kandi uratumwa nongera ngagaruka muri byabi uri umugabo kubura rent ni ibintu bisanzwe it's a normal yego ups and downs kubura amafaranga yo kwishyura inzu ni ibisanzwe ahubwo ndaga y'abantu bafite mindset z'ubugoryi batanatekereza uriya mugore iyaza kuba yaragiye kubera kubura amafaranga y'inzu kwanje byaba ari kimwaro kuri njye cyangwa byaba ari kimwaro kuri we kubitekereza kuri wowe ko nabuze amafaranga the man is provider yego iyo muri kurahira muravuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo aje gutwara itorero rye iri manipulasiyo y'urusengero reka ariko tubifata Nibyo ntago nzabirahira nge. Ntuzabirahire. Nibaza ko nge n'ikinyoma. Nibaza ko urugo umugabo n'umutwe w'urugo.
nibyo ariko umugore ni umutima nibyo nikambwira kanu gato iyo umutima upfuye ubwo ntago butekereza watangira ikiganiro iyo umutima uhagaze nubwonko nibukora ibice dise byose by'umubiri bitanga amakuru ku bwonko ubwonko bugahari ponse umubiri y'icyo gukora that's why bakunosha nk'ubu ndinoshe mise mbabara urababaye ubwonko bubwiye umubiri wanjye ngo babara cyane umutima ni nibyo ngibyo rero ariko ngiye byo bavuga oya mba ndatuje meze neza erega kambwire Romeo ikintu tutabuza abantu no kutuvugaho cyane cyane ko hari nabantu bari kutuvuga amakuru tutazi twebwe ubwacu uko ngubwo kuvuga ngo njye kuba kwa mama kan okay kuba kwa mama si ikibazo kuko n'umuri niho navuye navuye kwa mama kandi no mubyeyi wanje his my mom bureke kambwire ikintu ro kimwe isi yose yakwanga inshuti zawe zikakwanga abavandimwe bawe bakaguta abajama wagaburiye ako uziko hari abajama twatunze umunsi umwe cyangwa ibiri ariko bakavuga yuko twashatse kubasenyera ingo urabizi warabyogeje we warabimbwiye abashira bafilimesha buretse gatoya kamara byarambabaje buretse gatoya kumva ukireshijwe n'umuntu kamara narababaye kuba ucuza telefone ukava muri telefone ugatanga amafaranga muri filime bakaguhombya mwana Bubretse inzu y'ibihumbi 150 uri kumbwira ngo ntago message irazo message yaje aretse sha bretse nyavuge ni mecho nguriye petit mitsinge sha ni bibiri oya bretse do yitwa Elise camarade mutsinda shaka ibihumbi 5 udaba kubabwira maninga amafaranga nayibeshe ngo yisubize urwo yabona bitano kubibona bivuze iki rero Romeo bivuze iki rero nange nanweye bivuze ngo mutatu zakubona nkubwire kano kajambo reka nkubwire ikintu kimutazi nta nuri kena inkore ntiganye ishaka ibishusubizo faranga neshe factory erega buri ya erega goma akira sha uri mpfura mwana uri erega buri Romeo ah bure uri muri gatoya reka nkubwire arabantu benshi bibwira ngo twararangiye ntabwo twigiye turangira ubu ni bugiye gutangira ahubwo bro reka kubona buretse gatoya ari bitano byawe sha umuntu uzakuvuga nabi uzambwire noti ya bitano urayizi mfura ya beneri mfura ya beneri dufite mu gihugu reka mbwire ikintu kimwe gendane reka mbwire ikintu kimwe Romeo hari ikibazo gihari abantu bifuza kutuvuga mabi kandi hari na meza yacu yego nibyo kabisa reka nkwereke nta soni nje we mfite ndamutse nsubiye kwa mama uzi umusore ufata umwanzuro ngo usubire kwa mama atabuza yinzu buretse aya buriya no gusubira kwa mama wawe ni ubutwari aya ni ubugwari reka mbwire impamvu hari buriya warubizi ko mama wawe mu bantu bose wabacukaho ariko mama utamucukaho ntabwo ncuka kwa nyina ntabwo bibaho uzi impamvu wowe ushobora no kutesa ukavuga utari ku bundi wa mugani ndajya kwirirwa nishyura inzu ntabwo ikibazo cyo kwishyura inzu kuko n'ubundi imyaka ndimo na savayivinga nkabaho bro ubuzima nari mbayeho kiriya gihe nibwo nyibayeho nta kintu cyahindutse bararenze sikariya n'agatogo ubuzima nari mbayemo oya na mbere narakaryaga gatogo kavuga ati muzere agapiza sha saro niyo gusheshezagamo ni kwa ramazani n'ibihumbi 10 ni stiri niyo nyishyura iti mwamamasa ndamwemereye iyo nguwo
Hamazani ngi Clipper Zone. Clipper Zone. Niwe mwogoshi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda, niba ukeneye kwiyogoshisha ugasa neza, uramuhamagara kuri 0782. Reka mbabwire sha mwogoshi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Mureke ibintu byose. Hamazani atanyogosha. Azakogosha. Ni ukeneye gusa neza muri Kigali Clipper Zone niyo salo ya mbere mu gihugu cy'u Rwanda urahamagara kuri 0782 2958 33. Aho ni Kigali Clipper Zone. Uyu muri kubona ifoto bashyizemo niwe mwogoshi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Ubihakana azajyayo nashaka najya rewa mwogoshe ambwire nishyure fakture hanyuma aze kumuha comment shootizi. Bivuze iki rero? Bivuze ngo uce mu ijambo. Amazane nari murenganyisha. Bivuze iki? Uyu mutwe umeze nka watermelon yakuze imbura gihe yawogosha ukajya kumurongo. Urebe. Ujya kumurongo. Bivuze iki rero? Bivuze iki rero? Mbaye narasubiye kwa mama bintu nkwaye ikise. Barahukaniye kwa nyoko. Oh! Ahukana umugore musa nta mugabo ahukana. Njewe nago njewe ariko nabo nahukanye. Wewe utesha gaciro. Nasi mugiye kwanye kugiye gukora iki? Ugiye gusa nibyangiritse. Aya. Kamara wa bara ahukanye. Imitekerereza yawe itandukanye n'iyanjye. Romeo byahura. Reka nkubwire. Warubizi ko hari nk'igihe ibi bibazo byambayeho na nubo migarugaho hari igihe bikubaho ibintu bibazo ukabya ukishyira muri psycho bin. Warubizi ko hari abantu barwa depression akaba nta muntu yavugisha. Akaba nta muntu yagira na ba bantu bagombaga kumuba hafi babantu bagombaga kumuba hafi ntababone bikaba ngombwa kasubira inyuma kajya kwa mama wawe bakagutekera bakagutera ipasi bakagufurira ukamera neza wasubira mu buryo ugasubira muri bwa buzima bwawe. It's okay, it's fine. Ntarona aho kugira ngo njye kuba mu maroji njewe ejo bazanavuge bati kamara dore depression yaramwishagiye mu ndaya za make oya afazari subira mu rugo. Yego nagutikurase afazari subira mu rugo kamara ratikura ubanze utekereze neza nta munampa y'amakuru ni kamara daratikura kuri biki taratimbagura njewe atarafotagura kandi byarananiye ari mu mvuri ya ariko yawe onika yabrambwiye ngo chakomana arimba ya Mr. Kagame ngo baby ndaguha melody umukobwa yusabana cyane naguhana mico agakora makihuta cyane ngo ri kamarade ibivuga shamuri ibivuga rero njye bakuri ibyo bintu bajeho nta gisubizo kimbitse naguhereza gusa ndiho kandi meze neza bro ndiho meze neza buri cya iburi kuburiho nico gishoro cya buri munsi yego rero nanoneho kugira ngo njyewe nje ahantu nziko ntazabona amahoro ariko ntago byabaye afazari nasubira kwa mama kana mfasha mu buryo bw'imitekerezo buri ababyeyi bashobora gufata mu buryo bw'imitekerezo yakuganiriza urumva ngo umusore ukennye akurungwa na nyina ariko ngo na nyina ngaba ari ukubura uko agira cyane nyoko yabuze uko agira kwakira urana bashiki bawe nacyo bitwaye uzise igisobanuro cy'uriya mugore kugenda kwe sibyo baraza kumfasha banatubwire muri comment umugore ugiye muri buriya buryo abantu bumvishe nakindi kintu abakeneye kuba abakeneye kuba imbwa mu maso ye warubize ntago ari umugore gusa nange umukobwa twakundanye akanyanga mba numva yabindushye niko bigenda rero ngo n'umusyazi cyangwa marine bakajyana iwawa nyuma yobekeje igikondo akibaza impamvu yanyanze niyo mpamvu rero tuba tugomba gukomera no mu bihe bikomeye twe tuba tugomba gukomera kurusha ibyo bihe niyo mpamvu mbayeho neza meze neza afreshe none nubwo akabiri kangahe dukoze ibiganiro wigeze umbona nacafuye nacitse kime nagize gute akamuje amabeshye narakubwiye ubushize uhe yamabeshye mwana muri gahunda zawe ubuhe ntago nzamukubwira ariko narababaye mumbwire waramubeshye namubeshye ngo iki ngo niwe ngo washyize ibintu byawe hanze ngo niwe washyize ibintu byawe hanze kandi ibintu byawe ariwe wabyishyiriye hanze kandi ari njye wabishyiriye ibintu hanze ntabwo nigeze mvuga ngo hari umuntu washyize hanze njyewe ndi biri hanze nta kibazo umuntu kamarade yabwiye ko uwo mujama ari washyize ibintu hanze amubabarira uwo mujama aramubeshyera kamarade niwe washyize ibintu bye hanze abwira rubanda ibyamubayeho byose mucama mu mugira umwere twikomereje mu minsi mike ishize ubwo twari muri campaign i Bugesera ubu ni Nyamata
Norris Butera afashe jambo aganiriza bari bari muri campaign y'umwe ariko ajya n'icyo sabanya kuwa president w'u Rwanda Paul Kagame mubwira ati turabaturanye wazadusura ukanatugabira ku cyumweru His Excellency yajyanye Norris Butera n'abambaribe boneke na music muri rusange music mu rwurirwe urumva mu bo yavuze yatuje yavuzemo ko tujo platine yatuje platine yagatuza Tom Close bajyanye mu rwurirwe His Excellency arabagabira vuga ngo hi guys vuga ngo imvugo niyo ngiro imvugo niyo ngiro tora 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 niyo twakoshaga muri 2017 I think imvugo niyo ngiro tora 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 Kagame iyo urebye imyitwarire ya His Excellency n'uburyo akoramo ibintu bye ubona harimo ubuhanga ndetse n'ubushishoze byonyine gusa ahubwo buriya ikintu kimwe cy'ambere gitumye iki gihugu cy'u Rwanda ubona gihinduka kikaba nka paradizo mu gihe cy'imyaka 30 buri munyeso akabagira akavuga ati ye ahantu habaye genocide yakora abatutsi muri 1994 oya ntagari iki gihugu cyabayemo genocide eh aha niho ahantu hari amacakubiri iki nicyo gihugu leta yari iri icyo gihe yavugaga yuko igihugu ngo cyuzuye ngo kimeze nkibase nka nk'inyanja ikirahure cyuzuye amazi yego kubyo nta kantu gato kakwinjiramo iki nicyo gihugu bari barironze hari hari ho ibintu byo kwironda ufite inka 10 ugahita ujya mu kindi cyiciro ufite inka 20 ugahita ujya mu kindi cyiciro bivuze ngibyo utunze byagenaga ubwoko urimo yego n'ubu ugomba kuba we ubu rero ntagaruka bimeze umunyarwanda wese n'umunyarwanda iyo urebye rero imiyoborere ya His Excellency n'uburyo akora utuntu twe reka tubyite utuntu twe muri ya mvugo yagiye y'abakiri bato ugutora utuntu twanjye eh ariko uru nkuru utuntu twanjye ni poweye utuntu twanjye wabyumvishe kurasa neza wa cyane thank you bro sanwe chipu diplomatic rwose bikwereka ko His Excellency numwe mu bantu bakora ibintu yateguye ku murongo kandi iyo urebye bari mu kwiyamamaza RPF inkotanyi iri kwamamaza mu Bugesera Ubutera Knowless nk'umwe mu bahanzi kazi nk'umwe mu bari muri industry wagerageje kuvuga akanavugira abahanzi bagiye batandukanye ndetse ubwo ni muri industry muri rusange n'umwe mu bantu batanze speech abantu bavuga ati ye are you is it you my man uzikoririya jambo Knowless yavuze urishye ushize imbere Alex mwebo cyatari shobora aya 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 ize kaminuzi butare kamara nawe rero ukuba ibintu bizima ukabikira ku murongo ntago wabura amatiko yo kuvugana bayingana mwigeze muvuga ngo yanakora ngo nurubanza ngo rw'umuntu bigitoke ngo ni nko konga rutsinde kandi ngo ariza amategeko kamara ndashaka kumbaza ikintu kimwe oya niba mvuze muyoboke bwo mvuze nabandi ko mwibice tuzika rumwe mu bantu bazi gutanga speech David bayingana azi gutanga speech urabyemera MC wa danje David bayingana muri sport MC wa do riri ya jambo rero Butera Knowless yavuze bayingana umuzanye akagiye imbere ya vie nta kintu yabona yamubwira bivuze ngo uwitwa Butera Knowless yatweretse urwego bivuze ngo burise gatoya ikintu cy'ambere Butera Knowless nk'umwe mu bagore kazi cyangwa mu banyarwanda kazi dufite muri industry kuba yashobora gutanga speech nk'iri imbere ya His Excellency atadidimanga atatitiye urabizi ko ari abantu wageze imbere ya His Excellency agatitira akabura n'icyo avuga even me lead the courage uwitwa today amezi atandatu uwitwa element bamugeje imbere ye nkaho yagize ikintu avuga ngo ni njye warimbye ngo food twa yarayirihego bivuze ngo Butera Knowless ni umwe mu bantu batanze speech ya danger nyakuba wa His Excellency turabizi ko mutunze kandi mwagaba muzatugabire hereka buri uyu mwana abazi kwisa umwana uzi kwisabira turi n'abaturanyi mu rwuri rwanyu nta kuntu byagenda iya ni system nziza yo gusaba kandi buriya rero uri imbere y'umwami ukamuvi ukava imbere ye utamusabye sha yaguhaye uburenganzira
ahubwo ufite n'ikibazo mwamaraga bakananyaga cyane bivuze ngo butera Knowless ijambo yavuze njewe nonaha iyo ndi imbere ya kamera mba nimo ndavugira rubanda kandi bitekerezo byanje ntago babikuye bitekerezo byawe buriya butera Knowless iri jambo yavuze imbere ya His Excellency mu kwiyamamaza iri jambo rya muterura rikamushyira mu nama y'igihugu y'abagore gati aha hey jambo gusa se burya nukumeze ariko turarinzwe pro turarinzwe ahantu habe ndebera ndebera ukuntu turinzwe igihugu cy'u Rwanda kimbeze neza umva ngubwire uziko hari ahantu hajya mu matora hari ahantu hajya mu matora eh bikarangira hapfuye nk'abantu 10 oya ntago byabikiga eh mu Rwanda ndebera ukuntu dufite abasore b'inkotanyi sha sore basa neza bakomeye kubizigira bameze neza kuri site twatoreye kuri site hano twatoreye aba polisi bameze neza yarariye abameze neza umva abazenguruka manuka yongera zamuka shaka umbwiza ukuri u Rwanda genda Rwanda uratenga amaye urutaraye mu Rwanda amaye cha wara homji ejo bundi Donald Trump yagiye kwiyamamaza barashugutwi ugutwi ko ari kugije ndu twe kwiyamaza birangiye amahoro birangiye amahoro abantu bavuga ati umwe atumutore neza cha tutsamutwa kongera tumutore na gihugu wabamo sawa tsorere imyengo live and die in Africa me I will live oya harumwanzo waririmbye ngo amahanga niyo abaheza de rwose na gihugu cya Rwanda uzagira ugaru kubari joro mwita ariko mara Rodrigue Rodrigue sha ngo sha turabakera wampura reka dusubire kwa mama turabakera yarago ndabikwemereje kwa ugaruka ukana icyo bivuze iki rero birakwereka ko byanga byakunda butera Knowless yagombaga kugabirwa ahubwo reka tuvuge ngo imvugo niyo ngiro ngiro kabisa amakuru avuga yuko ubusabe bwa butera Knowless bwatumwe n'abarimo Platini abarimo Crema Kina Music abarimo Christopher abarimo Tom Close bose bagabirwa na Neringabo Christopher banza tarimo Christopher Oyabura rika rikina music yose. Reka buriya barahanyemo. Eh? Christopher Vete. Arimuranja. Oya. Ngo mase nako byibuka cyane. Eh, yavuye manja. Baragumaguma. Eh, urya. Abate Christopher. Yewe. Nge natekeje kare wafasha ari amafoto. Eh, pu cameraman Christopher akavuye nibyo koko. Baragabiye na cameraman Christopher no yarahaje. Birakwereka yuko ubusaga bwa butera Knowless yego tubihagaze yego ntabwo tubibinye ngo ari ni show barabizi imagine imagination kontrivasio kontrivasio seri utwe tu bivuze kire birakwereka ko eh ubusabe bwa butera Knowless bushobora kuba bwagaburira industry yose niba mu bahanzi bose bitabiriye umwe campaign akose mu gifaransa eh Wese mu gifaransa? Cyo se ndakiza aho. Oya se. Se ni gifaransa ni cyongereza. Ako bro mbasho. Katuye tu basho bro. Nisugo wize mu. Katuye tu. Eh, mu kinyarwanda. Uziko twize twebwe imibare bayitanga mu kinyarwanda. Eh, ngo rimwe guteranya aho rimwe guteranya gatanu kura mu kangaye ni kangaye. Takangukira ibi ikira kimu kinyarwanda ko nange nigeze kubisomaho ariko ntabwo nabigize nabisomyeho birakwereka iki rero birakwereka ko byanga byakunda His Excellency ni rudasumbwa mu mihigo by'ubwanjye kuba yafata umwanya amatora taranaba akavuga ati ngwino nkugabire cyumweru rero n'umutambere z'uruguri rwanje hanyuma mutera umushugushugu aho zigarukira icyo gihe uzukuntu uhiyuze His Excellency yavuze yaravuze ngo usibye no kuba turabatunze turatunze kandi twanagaba usikintu bisobanuye bivuze ngo mwebwe mwebwe wowe wowe uvuze ngo nsaba icyo ushaka nkiguhe usikuntu imana yabwiye Salomo ngo nsaba icyo ushaka kubera iki kintu koze nkiguhe saramasaba neza aravuga ati mu bwenge
bwengeze ikintu kigamukwa buri ya rero nyina manza ubwenge bwagasoma amufashije amufashije kureshya abagore igihumbi n'umwe cyane uzikureshya abagore barenze babiri n'ubwenge bukomeye cyane umwe umwe wa murishyaje ko umwe ntiyagiye amwe yarakunaniye umwe yarakunaniye umwe yarananiye igihumbi n'umwe ibaze kugera abagore igihumbi hari abantu umugore umwe baramutinya maraze yaramureshe amureshe iminota mirongo itatu bro reka ngubwize umwe aramunanira sa n'amateka ndeshya igihumbi n'umwe ageze ku muriro igihumbi n'umwe yavuga ati byose ni ubusa nayibonyemo nk'igihumbi ibaza umwami kugira ngo arishe abagura igihumbi yesu we umwe babiri igihumbi n'umwe ariko imigongo iragwira umugongo wanjye uragenda wihina rimwe kabiri gatatu ugahita mwate impinura ndarushye none saroma aho kwinjaga igihumbi na rimwe birakwereka iki rero birakwereka ko ubundi mu muco wa kinyarwanda inka ni ubutunzi inka ni ubutunzi buriya umuntu uguhaye inka aguhaye ubutunzi reka ngusobanurire buriya umuntu ikintu gikomeye cyane umuntu yakugabira hano mu gihugu cy'u Rwanda umuco wacu kandi ni inka kuko umuntu ukugabiye inka aba aguhaye sinifikasiyo y'igihango ubundi abantu bahanaga inka bakugabirana icyo bita kugabirana urabizi ndakugabiye babitaga abanywanyi bivuze ngo wanywanye nawe niba dufite abahanzi bashobora kuba baranywanye na his excellence Paul Kagame banywanye bakiba kunywana reka tubyite kunywana yarabagabiye yarabagabiye kandi ibyanga byakundi iyo umuntu yagabiye kina music muzakura ubwatsi ryari arabukura nta mikino ya kerema sabe wa kerema nawe yivugiye akavangerwa turamwemera kerema ashaka n'umufasha kerema uyu mugore ati mugore wanjye warahagarariye urasaba nanjye ndahabwa urasaba nanjye ndahabwa abandi bose bahagwe baherekeje abandi wowe ni nyikubona nabo ndakubona muri Rwanda Day uje ugenda nta kibazo erega kerema yari yagiye muri Rwanda Day y'ubushize yaragiye yegora siyagiye Pascal yaragiye ndabizi Pascal ni komisiyoneri ndabizi yaragiye Pascal niyo ba komisiyoneri muri nacyo kandi turi kumwe n'umukomisiyoneri wa Pascal yagiye kunshakira inzu mve kwa mama urumva fara umwana kwa nyina uri kumva bivuze iki rero bivuze ngo inka signification nziza byanga byakunda reka twitege ubutera Knowless hehe muri mu kanama k'abagore wenda muri mu nama n'akanama kabaho akanama gashinzwe umutekano ijambo ravuga akanama cyane inama akanama gashinzwe umutekano n'inama akavuga akanama akanama k'abagore nacyo maybe ko kavuga akanama k'abagore byibura katuka ejo buriya rero ejo naje ubundi wajya kubona ukabona butera Knowless muri parlement se yinjira mu badepite rwose ashinzwe kuvugira abagore cyangwa abahanzikazi b'abagore bivuze iki rero birakwereka yuko his excellence Paul Kagame ni umwe mu bantu bacanye ku maso kandi cyane uko yagabiye Kaine Rugaba ni nako yagabira Butera Knowless ejo neje ubundi wabona agabiye Makoni Koshwa ejo neje ubundi wabona agabiye Gisupusupu hari amakuru avugwa yuko uwitwa Bwiza na Bruce Melody bakandiwe akanyenyeri ka miliyoni 200 kubashimiye gusa bwa ati mwarakoze sha rudasungo gera dufite perezida mwiza bro dufite intare iyo mu izindi ntare biriya by'ubwabyo uzi ko hari abaperezida bagiye bajyaho bakavaho nta gikorwa na kimwe akoreye umuntu muri industry birabikwereka iki rero bikwereka ko perezida wacu ni umwe mu bantu bashobora gushyigikira umuntu utari umwe bivuze ngo ubusabe bwawe wowe wenyine bushobora guhesha akagari kose kubaho yego hari umuntu ushobora kuza agahagarara imbere ya his excellence agasaba umuhanda uwo muhanda ugahita uba ikiraro cy'ubukire bwo mu kagari n'imirenge reka dushimire rero uri kugenda biza bizaza yenda biza pe bizaza kuri wowe komeza reka dushimire rero his excellence ku mwanya yahaye yakoze ikintu gikorwa yakoze cyeretse abahanzi ko nawe abazirikana ariko somo atatu zirikana yaduhaye BK Arena yatangiye kuba ntoya wasanga bagiye kubaka iyindi akindi bazayite Kagame Arena cyangwa ikibuga cy'indege wenda oya
bazatwa kire ahandi hano hakorera imyidagaduro kuko arena hari bimenyeso byatangiye kutwerekana yuko hashobora kuzajya huzura akaba natwe urugero onyesha nakizera impomye yaruzuje no ejo rabatikara shira yarapfutse nakirizo rapuka kirizo kirizo rapfutse yapfutse sikirizo ndasingwa ejo mundi azabiramo igiterane kitwa All Women Together cyo kwa Anyoni ah voilà uzanye nchisa wagatanu wari andikishije oje ntago mbise ndakwandikisha All Women kizabera abagore twese hamwe All Women Together yego and the men involved in that cyane and the men involved in that cyane ku munsi wa gatanu abagabo bazaba bemerewe ah mugusoza All Women Together abagore twese hamwe ambara mabupa sasa namba yende Romeo ngira dressing code itariki umunani eshatu Shatu zikuwa munani. Zikuwa munani. All men involved there. Chani. Kumusu wanyuma awa gawari meriwe kuji. Are we involved there? Yego. To do what? Mugusoza All Women Together na wagawari zababe meriwe. To support our women. Yego. All right. That's Chani. That. We will be there to support our women. All women together, rero, support them, be there, rero, make sure we're involved in All Women Together in BK Arena. Ibyo twavuga ni iki rero? Byanga byakunda ni urugero rwiza butera knowledge rutweretse yuko His Excellency uje wamugeze mu maso ukamusaba araguha kandi yarayo twemereka tunzi. Ahubwo reka twifurize butera knowledge kuzaragira hanyuma nawe akagira abagabira. Sibyo byiza? Oya nibyo. Ngagomba kusaka ba. Nibyo ngibyo kamarade ubwo nari mwatatse mu buryo buri personal ariko unyanganire cyane kusanga ubagabiwe platino bagabiwe kugira ngo divorce bayimwime. Kamara byagenze bite ngo bamwihe divorce? Twaretse nkuri ko ngomba gukora divorce harije ndi ryari. Aciye mu kwezi. Umugabo witwa Neme Platini ubwo twavugaga ko agomba guhabwa divorce n'umugore witwa Olivia mu buryo bwumvikanye cyangwa bwumvikanyweho ndetse n'ikimenyimenyi bari bafite ubahagarara amategeko umwe metrobo yarumwe bivuga iki narabibabwiye mbabwira uburyo Olivia yababwiye ngo kugira ngo mbahe divorce murangurira imodoka nshashye yego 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 hanyuma ntandezo nzigera nkwaka subindezo ubundi yabari ikiburiya kana umwana atari uwawe urumva kangushemo kano ga story gatoya mugore yabanye n'umugore imyaka 5 yego nyuma y'imyaka 5 ntibahuza umugabo ati nyine ko dutandukana umugore atari ko rero turagabana umugabo ati we tomanyira ubwo bisobanuye mu kinyarwanda tomanyira ni ntumenyera ntumenyera tomanyira we musajya musajya ni umuganda wo mukazi mukazi ni iki umugore tomanyira we mukazi nze ku spending aho ngize mu kinyarwanda amafaranga yo kuba yiposho ya buri munsi ku munsi natanga iposho y'ibihumbi bitatu niba tugiye kugabana turabara amafaranga nagutakajeho nayo tuyagabane mu nyuma uko angana imyaka tumaranye nino dushyiremo hagati tugabane nararyaga nanjye nararyaga urete ibyo nta kibazo iyo dufite mu nzu turabigabana pasu kwa pasu nta kibazo rangiza ati rero nanjye ndaza kuza kukwishyuza gahunda wakoraga buri joro gahunda imwe reka twemere ko nshize nk'uko wabivugaga yari ibihumbi bitanu wakoraga gahunda eshatu mu ijoro cumi na bitanu uwo mugore yarabyemeraga yarabyemeraga hari abagore bagiye ku maso ukora gahunda eshatu nuvuga ngo usaga imibyizi itatu mu ijoro kusa ikivura bizi ndabyumva uhinga usoza ati nushije ukongera nushije ikindi kivi mwijuru mugabo usaga ibivingahe bitatu arangiye ati usaga ibivi bitatu
nijoro gibura wahingaga gatatu mu cyumweru cyumweru kive kimwe n'ibitanu ku munsi nyiri kive kimwe n'ibitanu ku munsi uzaga ibibingahe bitatu 15 mu cyumweru ni 45 ngarono itukuba imyaka tumaranye wa rusaga ibyo bivi byose ukwiremo rya posho bya bitatu wampaga ku ruhande tugabane ibyo bitatu ubusaga ikivina nabishaka na bushake nge nari mfite byari inshingano no tugabane umpa amafaranga asigaye ku ruhande umugabo yaravuze ngo bamuhaye fakture aravuga ngo nacyakeneye kubaka uwitwa Neme Platini itariki 30 z'ukwezi kwa munani 2023 nibwo yashyizemo ikirego abyumvikanye na Olivia ubwo n'umwaka ushize uwitwa Neme Platini ndetse na Ingabire Olivia bahagarariwe na metere habakurama Francois Xavier bivuze ngo mu mategeko bari abantu bamwe bari babyumvikanye ariko nyuma yaho nabakoreye inkuru mbabwira ngo umugore yaje kubagora agora uwitwa Platini ambwiye tugomba kumpa imodoka kagaze 35 Neme Platini biba abanza kubyanga ariko biza kurangira bumvikanye ko hari amafaranga agomba kumuhereza yego bamwe bakanavuga bati ese ubundi Olivia araka amafaranga yiki itariki 14 ubwo nejo hashize hari ku cyumweru nibwo gatanya yagombaga kuba yatanzwe ariko biza kurangira ku itariki kwa gatanu kizingaye kwa gatanu twari kwa gatanu w'icyumweru gishe ubuturi 15 twari ku itariki 12 ebyineshatu itariki 16 itariki 16 uwitwa Olivia yagiye ku rukiko nanone agiye kongeza gutangiza ikirego yashobora 12 babarira uwitwa Olivia ngo yicaranye n'abapampe be ndetse n'inshuti ze ahantu kuri hotel nari buvuge mu buryo bwo kutayamamaza hano Kicukiro barahura baragana na mbwa tuzi ko ari kigoryi Hanson wagiye kumanika incakwa ha utemera ibyo ugiye gukora yego yego kuba Platini agiye mugiye gutandukana mugatandukana umeze nk'imbwaka cyangwa nta kintu ufite yujambere ka turi retire ese kuki twihutira kuvuga imbwa akazi bikatugora opposite y'imbwa ni iyihe no mugabo eh imbwa no mugabo yego hanyuma oya opposite y'imbwa ni imbwa akazi opposite y'umugore no mugabo yego bivuze ngo byanga byakunda abantu bagabwita ese ugiye kwemera utandukanye na Platini iriya nza itsindire wenyine ugende turi rubebe Olivia tu Olivia rushazunguza umutwe atuzika aribyo umutipe bari kumumwe aravuga ati ni kimenye imenye uwitwa Platini yakurushije ubwenge akwereka ko ari umwana mwiza aratuza ariko byanga byakunda Platini agiye gutsindira imwe mu mitungo mwaba mwarashakanye ariko Olivia mbibutse ko yari yabyemeye mbere kuko arabizi ko nta kintu yigeze atunga Platini niwe wagiraga gute niwe wakoraga baramubwira bati wagiye mu mategeko iby'umwana reka tubyihorere ariko mwarasezeranye mu mategeko byanga byakunda mugomba kugabana iriya nzu mukayishyira ku isoko bakabaha 250,000 ugafata iry'itanu nawe agafata ijana cyangwa agafata iry'itanu ugafata ijana Olivia azunguza umutwe atoya ariko biza kurangira uwitwa Olivia yavuze ati no Platini tugomba kugabana bivuze ng'ibintu twari dutegereje byuko uwitwa Platini na Olivia bagomba gutandukana kandi bagatandukana nta kintu yatse Platini byamashije guhinduka uwitwa Platini agomba kugabana na Olivia 100% oya se yego niba ari 100 ubwo nabafata senkani undi afata senkani ngo ni senkani cyane 100% abazi imibare senkani hagatonga rero twibaze ngo Olivia ari wowe wakwemera mukagabana cyo tuganirega n'abantu tukanaduha n'ibitekerezo kuko nabisinyiye nabyemera kuko nabisinyiye byaba ari ryo tegeko ariko ntago nagira ubwenge buke mu kubisinyira ngiyeho Janvier none se Platini wese muzagabana
Wowe muzagabana. Tuzagabana se mfite iki? Wansize naraniwe kwishyura inzu. Mfite iki? Karavata baricamo kabiri. Aho gasagufashe. Gasagutegera moto. Ahubwo namfashe. Kamara shuri kimara. Ahubwo namfashe. Ndabese no kwishyura inzu byarananiye nyine. None ngo muraga. Hari umuntu abanye andika muri comment ngo wowe ngo kugurira umwana amatango byarakuraniye ngo uri kuza imbere ya kamera ngo wambaye neza usanga umwana ararijiga kumata nk'abana banjye ngo barye amafi n'inyama umuntu avuze ngo mbyane kugura abana banjye amafi yabakote bro reka nkubwire ikintu kimwe byanga byakunda platini agomba kugabana na Olivia kuma tete karabibemerera man abagabo turahurika nagara abagabo rekana kuvuga abagabo abantu barushaba nubushobozi turahurika umugore cyangwa umugabo umukobwa cyangwa umusore aza yabaza umutungo wawe yego kuruta kubara urukundo rwawe nibyo nabyo byeze man atubara reka mubwire amakosa atanu tuzakora mu rukundo reka mubwire amakosa atanu udashobora kuzakora mu rukundo hanyuma tuzasoza ikiganiro yibwirira ikosa rya mbere ntago dusoza twatangira zo ubwo ikosa rya mbere ntuzige gusohokana umugore cyane mu kabari ngo umugore umusohokanaga mu majama bawe ya kamera kamera uretse gatoya ntabwo ari ngiye ndi kwivuga ubundi kuvuga muri rusange muri rusange ntuzigere umenyereza gusohokana umugore cyane cyane mu bintu byarijyanye n'utubari ikosa rya kabiri tutazakora umugore ntuzamuha uburenganzira ijana ku ijana umugore ntuzamuha uburenganzira ijana ku ijana ku bijyanye n'imibereho no gufata imyanzuro y'urugo nkomanteho oya byo ni ibyanjye nyine nenge gutanga impamvu nange uzi impamvu urumva urabura kuroga abantu njyewe reka okay deka turekera kujya ntabaruga kwa mugani wese uvuga ngo ni muri depression ntajya muri depression y'ibyanjye nkababwira itari byo ko nenge gutenga opinion yanjye wenda bagacagura hagati yawe nako duhuze uretse gatoya umugore nuzamumenyereza ibintu nzi neza kutazigera ubona ubuzima bwawe bwose kucyumva kutazabibona yego who are you reka mbwire impamvu who is the man nawe wabivuze ubuzima ni up and down so wabivuze hari umugore umenyera breakfast iri heavy ifite imbaraga ejo crise ikaba bro iyo breakfast nayibona hari umugore umenyera kujya muri salo buri byumweru bibiri yego buri byumweru bibiri akajya muri salo iyo wagize crise gato ntajye muri salo ni ikibazo ariko uzi yuko hari abagabo batunze abagore babo akajya muryamye akajya kureba akajya avuga ngo dore ukuntu kiri kugona wananirwa inshingano wananiwe kumwibyo agomba kumuha umugore wambwira ngo hindushye yababwira ati no ntabwo mpindukira buriya rero abagore kamara mbabara nguca mu ijambo uretse gatoya kugira ngo tugendane ibitaro ufite ni byinshi cyane reka icyo kimwe uvuze ni nyikomantaho sibyo yego ntabwo nabyibuka byose twahereye ku kihe twahereye ntukemerere ntugasohokane ntuzamenyereze kujyana umugore wawe mu kabari yego uzi impamvu ujyana umugore mu kabari wumva ugiye kumushimisha reka tuvuge ku banywa inzoga ujye nawe unywa inzoga ukamujyana wowe ukajya umanuza peti mitsingi abandi bakamanuza amarora na henesi mu gihe wari kwaka burusheti n'igitoki abandi bari kwaka ihene ifi inkoko byose biri kuzira icyarimwe yego fagitire iri kuza buri kanya wowe uri kumuciramo urajya kuri tuwarete gatoya nugaruka uhita usanga umujama yatse nimero umugore wa bajye bacinye siri ati nzaguhamagara ejo umugore agenda arari ntazi aho yagiye kurara kumbe yagiye hahantu mwari mwasohokanye bro nshaka turekere naho ngaho hari ibintu umugabo aba atagomba gukora mu rugo urugero hari abantu nabonye barimo baraseka videwo ya The Ben wayibonye The Ben yashyizeho wig hari abantu bari guseka baseka wig The Ben yashyize ku mutwe
abantu benshi bakavuga ngo iyo umugabo yatangiye kwikora biriya bintu ntago abazubaka niwe uba urimo kubaka kurugero rwa Janvier ngiyewe yego ngiyewe bivuze iki rero abagore bakunze kudutegera muri côté faible zacu sinzi ibintu niba nabiterwa ngo mbiyicire mu mutwe wawe ariko abagore ni byiza gukunda umugore kumukunga akaza bro kumutetesha ukamufata ikibadru ukamwumva ukagira gute yakora amakosa ukamubabarira ukaba proud uzi ko haragaho muri imihanda atakwereka umugore we urabyemera uzi ko hari abagabo turi kubana tubizi neza ko ari abagabo ariko muri sosiyete ari abasore bivuze iki rero kuba umugabo biraharanira uba ugomba kubikorera ntabwo ari ibintu biza for nothing ni ibintu ugomba guharanira bivuze ngo rero Platini naza kugabana na Olivia byanga byakunda araba ariwe cyangwa araba koko asohoje ibyo agomba gukora kuri wowe urumva iki jambo ari nyinganye imbere uri byo biraruvuze ngo gasohokana umugore ngo ikindi ngo nuga birabyo ngo gusukisha nibiki titre yihe oya oya guha uburenganzira bwuzuye mu rugo umugore agakora ibyo ashaka alright icya mbere jurongora inshuti yawe inshuti yawe irakumva cyane buri kora hanga nushaka kurekera aho ngaho aho kugira ngo ndongore umukobwa nkunda cyane narongora umukobwa nkunda cyane buriya ku mugabo wabyumvise ibyo bintu biratandukanye aho kugira ngo urongore umukobwa we wakunze cyane warongora umukobwa wagukunze cyane cyato ndabeshya kubera iki uyu mugore wagukunze yakwihanganira everything ikintu cyereka ariko turi kurongora za Marine nuko turi kurongora abakobwa badashobora kwihanganira kurongora Marine mwana tahiri wacu kimisagara ikintu cyikwereka ariko turimo kwibeshya mu nshako turi kurongora za Marine bigaragarira mu gihe ingano ntabwo ndi kuvuga kuri njyewe oya si njyewe njyewe byanjye byararangiye mbyemeze neza ndimo navuga n'abandi kubera ko iyo ugiye ku murenge usanga divorce hafi 63 na ku ijana ari urubyiruko ari abantu bakiri batoya bivuze iki ni abantu turi kujya mu bintu tutazi ibyo turimo ese umugabo afatwa gute umugore afatwa gute iyo mwahuye n'ikibazo mu gikavaringa gute yego byanga byakunda rero biraza kurangira uwitwa Platini agabanye na Olivia 50/50 hagati aho se uwitwa Olivia ntari bube aguyemo erega bro hari abagore tubana baje kutubara ari nko kuza kukuruhukiraho atana gukundaga anyway uko nekeza ntabwo nekeza ko umugore agukundaga yagwa mu ikosa iryo kosa muri gabane muri babiri yego nekereza ko umuntu witwa Olivia bira bintu yarabizi yarabizi ko ntago yarongorwaga na Platini gusa dore ko sari kuba rero umukobwa ari kuza yararongorwa muri kubana yararongorwaga n'abatipe nk'umunani yagera mu rugo akaza mu rugo ameze nk'aho ari agakingirizo ajemo I don't have niko narif kuva divorce nyinshi umukobwa kwereka uwo ari we kandi atari kameze akwereka ko yitonda kandi ari indaya akwereka ko afite ubumuntu kandi ari cyomanzi akakwereka yuko agukunda kandi ntagukunze aruka akeneye gukemura bezwe n'ibiharimo buriya ibihe abakobwa bita ku bihe cyane kuruta urukundo ibihe umukobwa arimo byamwoburija umusore bakundana n'umusore agomba kuryamana birakwereka ko Platini rero byanga byakunda ariko arimo arabigwamo twitege ese Platini araza kwemera ko agabana na Olivia inzu cyangwa amategeko araza gusaba iki amategeko arakora iki byanga byakunda biri mu itangazamakuru ku mwana atari uwande turi Platini no mategeko barapimye basanga DNA si ya Platini bivuze ngo byanga byakunda ese amategeko araza kurenganura uwitwa Platini cyangwa biragenda gute turareba ibyo ngibyo byose gusa mu kujya gushaka
mugiye mwitonda cyane nanze kumuburanya cyane cyo akora de banje nawe ryanye n'imibanire itaruka ni kigano turimo mbene ikindi cyo tuba tugomba kumenya icyansenye naga cyo cyagusenyera yego buri muntu wese yubaka nkundi oya yubaka ukwe yego buri muntu wese yubaka ukwe bivuze ngo platine cyatumye atarukana na Olivia naga cyo cyatuma pasta ko atarukana n'uriya mugore hamwe cyo cyatuma n'uriya batarukane ntabwo nayo cyatumye umwanja ntabwo nayo cyatumye uriya dutandukana vuga wowe ivuga pasta yego bivuze iki rero buri muntu wese yubaka ukwe nta rugo rwubaka nk'urundi ntabwo bibaho nta n'urugo ndajya kuma umuntu ngo divorce ngo kubera yuko nguriya ngo yakoze divorce ngo nanjye ngo twatwara inshuti ngo reka dukore divorce oya kadutegereze platini ese bizagenda gute cyane yego dusoreze ku nkuru ya bishop wanyu rugamba amaze gutabwa muri yombi kuko gutanga sheke itazigamije abizera namwe Yesu uri mu ijuru ntago ababwira ati nicyaha bishop rugamba yataye muri 11 yari yarezwe n'umugabo ntari buvuga amazina ye ariko arahari mu itangazamo gusubira ko ntari ngombwa ariko inkuru ubu none hanaba hanuko witwa bishop rugamba yamaze gufungurwa yishyuye Million in Mirongirani na. Nizuazirag. Erega, Bibinus Kunifuga. Chirara. Chinze rezi. Batu minyesa cha chira. Kando kwekunda. Mwana wayo nge ni kinkunda ese bamwe ibiciri munsi rome nakwiriye kartisia na rumugome wo kwimwa Yesu wambambiwe ku musaraba witwa Bishop Rugagi mubo yacungu jayo maraso Nziyuko nanjye ndimo. Haleluya twakomeza. Bishop Rugagi waruvuze. Uwitwa Bishop Rugamba atabwa muri yombi ariko atabwa muri yombi kubera sheke. Mbibutse ko sheke iyo bigeze mu mategeko buri wese akamaye. Buri wese asamaye. Amategeko n'amabwiriza bigomba kugira gute? Kurikizwa. Hari n'uwari minister w'intebe wafunzwe kubera sheke. Sumwibuka? He? Wajye ni mageragere. Eh nuza. Habu ni bahe habu mu buremye. Yego. Pierre Damien. Pierre Damien. Yego ndamuzi. Yagiye mageragere kubera sheke. Iyi ari sheke buryo. Eh. Bivuze ngo byanga byakunda sheke waba uri pasteli, waba uri mu polisi, waba ukora mu nzego za leta, sheke ushobora kuyitanga. Bisanzwe. Bivuze ngo rero ikosa ryo witwa Bishop Rugamba ni ikosa ku giti cyi. Ese muri usuko wasanga ari amafaranga rugagi ari amafaranga rugamba yafashe cyangwa iri ya sheke yatanze ari gusana rusengero ari yo gusana rusengero cyangwa ari yo gukora umurimo w'Imana ihe birashoboka bivuze ngo rero hari umugani wajya baca ariko ntago ari ngo umugabo ngo n'ubyo uti ngo n'ubyo utwe ngakarya n'utwe abandi gusa ntago ari ibyo mvuze ntarwe nabyo yakoze kuko iki bigaragaza nuko yarazishyuye yanatashye esho ku cyumweru rwose yagize gute yarafunguwe yanabwirije mu rusengero we Bethesda. Wow, congratulations. Bivuze iki rero? Bivuze ngo rugamba na Bibiliya iravuga ngo ntago turagera aho Satani atarabasha kurasa imyambi. Bivuze ngo Bibiliya irabizi neza yuko tugira gute? Ko dukosa. Hora tugeragezwa. Kandi rugamba ni umuntu. Rugamba nk'uko nafata credit nawe yayifata. Rugamba nk'uko narya kana. Urasayaka. Oya. Rugamba ukora narya kana we ntago yakarya. Ko ni umukozi w'Imana. Rugamba uko narya ruswa we ntago ugomba kuyirya ko ni umukozi w'Imana. Ariko sheke nkuko yarya ituro we ntago arya ko naryo bago. Ndi wa mituro zigeze bari urumva ngiye mura n'abafana bawe bakaguha ituro magaza aho ngaho ndi banyigifi. Anyway, hari abantu bajya bagira gute bajya rwose ba mbresinga bivuze iki rero nayo nimero yaba kuba nenda ko bresinga baba bihorera ndugu bresinga urabyo urabivuga ba ngo yasabye ngo kama urabura uskwete ko atitire ngo kamarade ngo mu kiganiro ngo kubera yuko umugore yamutaye ngo yatangiye gusabiriza ah wambaye inaka nakaje na hatemukara nishatumukara man ari umujama
hari umujama wakoze ikiganiro uri kumva hari umujama wakoze ikiganiro barenje baravuga ngo kamarade ngo mwamunye ngo yasabye ngameze nabi ngwe ngo mu murwaneho ibyo byose ndabireba bikabeza umutima nibuka isezerano ngizo ninasho haleluya barandoze ngo ngware gripe nsarare ngo sinzongera kuvuka ndavuga sha oya wakize se ntago nakize ariko nkumva gukira byibura umeze neza se shakarapatika sana kumva papa kufashe korode na noheri mashyirahamwe zayotayi ninde ndakumva papa ndakumva papa nacyakira akinzererezi ko byatumye se acyakira imana yakiriye noheri na korode Imana yakiriye noheri na kamarade zamwakira wabonye ko umugabo witwa Lucky Nzeyimana ashobora kuba yirukanywe ayo makuru wayamenya muri Arabia ize aziri iki hari Twitter yakoze ashimira umukandida wa RPF Inkotanyi harangije haza umutipe aramutuka mutukamo n'ibitutsi birimo byanyo no guteranya hoko ku babyeyi ayayaya arangije uwitwa Lucky Nzeyimana nawe amusubizanya agahinda kenshi cyane nawe amubwira yuko ibyo avuga nta muntu wari ko bimeze iyo post narayiretse ndasoma iyo Lucky Nzeyimana yanditse ngo na nyoko arasatuye ari wowe Lucky Nzeyimana wamwirukana yamara kwandika aji posting ahita mwirukana kubera iki se ntago imvugo nyandagazwe ntago okay naba narekrisi umukozi umunyamakuru ntago naba narekrisi umushumba ubwo namujya nagomba kujya kuragira ntaza namanyamakuru bashobora itangaza makuru njewe nuntuka nzagutuka yesuwe nuntubita nzagukubita numba numpi byanje nange nzagwibyawe ese wiki mukene ko tuba abana beza muri imihanda reka kumwana mwiza byararangiye ku buryo usubiza umuntu gutya ukora kutitanga no nkubita nzagukubita sinzi twaza icyuri cyo na nyoka arasatuye yego asatuye hehe yari yamubwiye ngo ikiwe yari yapostinze ngo yaravuze ngo bagire ngo ni urukundo ga pamparamparampirampirampirampampa nyoko turakuzi ikintu cya mbere iyi posti cyangwa iyo comment umuntu yateye ari kuyetera agaragaza ko ibyo Lucky Nzeyimana yakoze atari ibyo biri mu mutima we bivuze ngo niba Lucky Nzeyimana buretse gatoya niba Lucky Nzeyimana yavuze ko akunda umukandida wa RPF ntabwo aribyo biri mu mutima we ashyigikiye abandi bantu yego uri kunyumva neza bivuze ngo rero umuntu nantukira mu ruhame nanjye nzamutukira mu ruhame ese kuki mukene ko tuba abana beza imbere ya kamera kandi abakagombye gutuma tuba beza bote bitwifuriza ubushyigena kasukura bibiye tukanaga ku babyeyi nuko na kasukura biretse no yego rero jine ko na kasukura biretse Lucky Nzeyimana ntago ari gasukura Lucky Nzeyimana tubyibuke n'umwana wo mu biryogo haba no mu biryogo ntago akamirwa biri bivunze ngo aho bigeza aho Lucky Nzeyimana ikintu cya mbere uyu mutipe wari watanze iriya comment wasanga ari umutipe dufite abantu badutuka nk'ubu muri comment yego ni anonima yego muri comment z'ibiganiro byanjye byose nkora mfite umuntu witwa Chantal ntakwibagirwa uhora nuka nk'ubu ngubu wasanga agiye kunuka usanga ariko account y'umugore wawe ntawamenya yego nayo naragopye ndiyenza umwaka wose n'uwanjye n'uwubye umwaka wariye kamarade bivuze ngo byanga byakunda uwitwa Lucky Nzeyimana yari asanzwe abizi kuri ya mutipe atanga comment kandi agatanga comment mbi bivuze ngo rero nidutera amabuye Lucky yakoze iriye kosa se ahubwo RBA iramutse yamwirukanye baba bakoze ikosa ntabwo waba batekereza uravuze ngo nuza kerefase barore ye nta bushishozi yaba yakoze aba yamwirukanye nk'uko bivugwa kubera iki reka nkubwire uwicije bibiri uzi kuvuga
Bibiliya iravuga ngo uwicisha inkota nawe azagira gute? Bazacuma twindi. Urakoze cyane. Kandi akebo kajya he? Wa mugarura. Bivuze ngo rero niba akebo kagiye kwa ratinze y'Imana, kuki kataji wa mugarura? Ah. Yagi bitutse. Lakini yakoze ikizi. Erega cyera habaga icyo bitanga mpangara nguhangana. Eh bisutse byo ashumba ntabwo biri mu Kinyarwanda. Ya ni bishumba. Lakinze Imana nako sa. Wese ndumva umwana w'ibwami atuka mugenzi we. Nandi ku ngoma gitumkana dusoza. Nakunze witwa Sadat. Sadat yaje aravuga ngo urakoze cyane bro. Byari bikwiye ko tuvuga imbwa mu mazina yazo. Erega niba wanutse kambwire niba wanutse mu ruhame abantu 1500 basoma comment zande zarakinze Imana bakabona babutse kuri nyina kuriya utansu nge nagusubiza nkanagushaka ngukubita ibintu rakinze Imana koze naki takosa ririmo RBA iramutse yirukanye umuntu witwa rakinze Imana baba bubwa bo bikoshoni none se byibura kumwirukana niko kumuganiriza twirengagije yuko nakinze Imana ari umwe mu banyamakuru b'imyidagaduro kwa RBA beza bakunzwe kandi beza none se ni wirukana erega bro hari n'umuntu kwirukana akaba gushize mu mwanya mwiza wo gukora ibintu byiza byawe hari abanyamakuru bagiye birukanwa abitwa ba mwanafunzi abitwa ba Isa kayinijabo bagahita bajya muri post nziza cyane sasa baramwirukanye Tika mulukanye tu tika yukanye isa no were bivuze kirera muhamagara birakwereka ko byanga byakunda rakinze Imana kwirukanwa kwe bishobora kuba byiza kuri we cyangwa bikabana bibi ariko nanone tujye gusoza yego nanone umuntu witwa rakinze Imana ashobora kwirukanwa na RBA ubuzima bwe bwose nazongera kubona akazi uko RBA ikwirukanye bakakwirukana ufite na case y'ubu kuba indiscipline cyangwa byakunda so uri kubyumva se ndabyumva reka twihanganisha rero rakinze Imana bivuga uko yaba yamaje guhambirizwa utwe yego ahubwo twibaze ngo baramwirukana bazane nde uza gukora vasasi nkuko yakoraga facts man originally it's your boy it's your boy ikamfatira umwanya shimira kuri cyagona za 3D TV Rwanda yewe nitwa mu jambo 10 na Kabalade Faxman original akoze cyane abakunda ibiganiro bya 3D TV nanje Faxman Imana ivane namwe kabisa kandi nizere yuko tujye kubyina insinzi mukanye bajyana muri rujama muri rujama babahiterefone muri Ramadan ugendera Ramadan akogoshe n'umugoshi wa mbere ibindi Kristo aduhane umugisha papa wakoze cyane bro nanye nagushimiye sawa turi kumwe kandi na luxury garden palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no gibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi 7/8/43/87 undi urugero ni biro byawe turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail kuri sonoro wa makuzo 7/8/43/87 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa